Ubu neza neza pe, ndanze. Abatera umwaku nabo ntibabaho. Sindabasa ari kansirida, nkaba ndi kumwirengeshwa, ngeze amahirwe bakampamagara ngo njye gukukira inka z'abantu, niwe nahita ngiye umurima, nahita nkuta ntundebera. Ibi ni ibintu barampamagaye. Ye ye, wabonye ikiraka? Ese bwa bukwe bwawe naherukaga numva mu mwaka washize bwaje kuba cyangwa ntiburaba? Wogahambirwa wese bwari kubuka biyoberwa intumbi y'umugabo umunsi wo kuza gufata irembo no kugira gute ngo ntiyagiye mu muhanda, imodoka ikamusya nyagusya ku mutima. Ubu ntiyabaze n'inyama ze inyoni zaziriye. Akazi y'umukobwa ukuntu iri kunuka we! None se ubwo ngubwo urazana ibyaboze? Ubizokora, ubishingura, ubizura, wandetse nkipfira urwo mpfuye. Wa mukobwa we, wambabariye. Ariko ubundi wambambare we, urinda umbwira gutyo. Ubundi umugabo wamushaka wamukura hehe wa mahero? Hanyuma wampereje umwe wawe cyangwa ukamaso. Urumva cya gitumbaganira. Mbwira ibyo wari ugiye kumbwira, wa murozi we. Uburozi ni nyakwaga kutakize. Urumva iriya pfakazi y'umukobwa ra? Kose mwokabyaramwe, irusatira mu nyangiriki, mu nyangiriki, mu nyangiriki. Wangwa n'isura yawe, nta muntu ukwanga wahitano. Byiwarara, hari umunsi Imana izanukura mwumirwe. Turira idosiye yanjye ikayubura, uwari nyiragahitira uwabaye iciro ry'umugani agahinduka mwirirwa muramya mukeza, mwokahambirwamo. Ariko ko nta kwanga kwita nabi ko ubundi wakwitwa nyiragahitira ukambwira ko wazabona nde ugukura iwanyu koko yewe? None se nyine wakabimenye, si data wa si data utumye mfurwa mfuye urunguru. Ariko mureke nawe, urwo apfuye ntabwo rumworoheye. Icyakwereka ukuntu data yaramunihinahinnye mama yewe. Ubu ngubu nagiye mu mirimo rero, ndi mu misiri ya rubanda, nawe urayamo guhera saa 9 mpinga, ariko sindi no kurenga umutaro. Ariko buriya ngewe mbona rero. Ese wari ugiye kumbwira ibiki mbere y'uko uri kwirondaguza ubwo bugambo wagira ngo ni wowe usigaye uragurira abapfumu b'inaha? Ariko urambwira ririya shanora genda urana n'umupfumu wawe njye wabwira nkori uri n'igicucu ahubwo wowe. Uwo wa mugitifu uyobora bwera nkwari niwe uzamusezeranya. Reka nza ndaje makongore, ndaje matwike, bambwira ukuntu abakobwa bimutse bazi rusatira ejo bundi babashyingira narashyingirwa waruntagariwe. Reka nza ndaje rusatira ndayitwikira kongoka. Nuko urakoze, nta soni. Nibashaka bahita banjyana muri gereza. Ngomba gukubita isuka ku rutugu da, nta soni. Reka ntabwo nta soni. Uranyumvira iriya ntumbagana yo mu gitifu ngo kubera ikizi sha, uzi ko musetsa? Ererererererere, he, reka nza muransobanurira. Ntabwo bishobora gushoboka njyewe. Izo raporo wambazaga, urumogi bararucuruza ariko mituweli bakishyura, nta kibazo. None niba bacuruza urumogi, kuki utampamagara ngo unyereke aho bari? Dore uyu nguyu ndi kubona mu bihe byashize baramufunze, umwaka ushize baramufungura, ndi kubona yamaze no gufata ku ngufu. Muri iyi minsi raporo ye ifite n'igihe. Ngo raporo zirahari, iyo ngiyo iyo nari nanayisinyiye. Dore gitifu araraje, bamusubize gitifu. Mukomere igiti. Urumva? Yihuse yabyaye Komere igiti wambaye ute none? Mba nasaze, mba nasaze. Ese waraye mu kabari ntabwo waraye mu rugo. Abaturage bahesheje umutwe. Nari nakerewe, mvuye mu nama. Uvuye kubomora. Kugira uvuye gusambana ntabwo uvuye mu nama ntabwo wadutse akabari abaturage uje wambaye. Wowe muceceke gitifu avuge, muceceke gitifu avuge. Nabanza tusobanurire. Avuga avuga cyane kudusebya umugitifu wambara impinduriza abaho. Mwe mutuje mutuje gato. We turavugira rimwe. We mutange ijambo. Kubera ko hari igihe nawe ushobora kuza usohoka utateze igitambaro cyangwa urukweto wambaye nabi. Mbere na mbere ndabanza mbisegureho rwose mumbabarire nakerewe. Ariko ikintu cyanyereje nagize inama mu karere ni kubyumva. Ntabwo nari nzi ko naje nambaye gutya. Mumbabarire ni ibintu bintunga. Uhisemo kwitwara mu ntoki. Oya mu karere nambaye kositimu ahubwo navuze nti kubera ko dufite inama n'ubundi uyu munsi mu mudugudu reka ngende. Mpita mpindura vuba vuba nuko nisanze meze gutya. Mumbabarire rwose. Kugenda wemere ko udusebeje. Wese nagenda nkahindura cyangwa umwe umwe. Oya mwemuretse. La première atara Twarasibe ndebera umuntu uri gusakuza. Je vous très bien. Ubu mugiye kutuyoboza inkoni y'icyuma. Nababaza ikibazo wenda najya guhindura nkambara neza cyangwa tukomeza inama ntacyo n'ubundi nase. Komeza nta twakubonye ni ukuri. Mumbabarire ariko birantunguye. Wemere ko uri igitifu w'amabwa. Nabyo birimo. Ariko rero abaturage mwe muretse mufite ibibazo byanyu, umuyobozi yaje kugira ngo akemure ibibazo byanyu. Niba ndi mudugudu None se tuvuge ko mutari bwumve inama. Hari ibyo mwabwiye nzabahamagarire gitifu ko ari byo mushaka kumubwira. Rero mutege amatwi mwumve ibyo gitifu ari bugire ute ari bubabwire bitewe n'ibibazo byayo mwatugejejeho bigomba kugira ute gukemuka. Mwahera ku cyacu. Ambo twagiye reka tuganire ku bintu bibiri byari binzanye mu mudugudu. Tumaze kabiki kamyegereye. Mukandayisenga ni wese ko uyari Ngo dufite icyaha kibazo. Mukamana nakwitiranya. Muri kubyumva kandi ubundi ntabwo wayobye nyine ubwo ni njyewe cyangwa n'ubundi wundi. Ni wowe. Ikibazo kimeze gute? N'isura yawe ndayizeye Mukamana. Twebwe turabamarayika mu mudugudu. Bamwanisha. Ngo hari icyaha kibazo se kandi. Ngaho tubwire. Batista watuyokoresha abana muri. Akana karaca ahangaha. Ni wewe ruhoma imyenge ube nawe wenyine. Ariko nawe uwo mununi wawuzi. Wowe uri umuyobozi. Akana abana ku mashuri wabaranga. Nawe uri kugenda narapfuye narakobura bagatanga imfashanyo bikagenda bikabagumamo bakaba ari bo bonyine babyishyirira mu gifu. Ntabwo biba byaturutse ku nzego za leta hejuru. Ntabwo bazizana ku rwego rw'imidugudu ba mudugudu bamutwara sibona abandi sibo babiyongobeza. None bigeze ku bagabo gitifu arafata abimukira bose agasezeranya nyiragahitira yamusize aho ngaho ujya gutera uburezi arabwibanza nta soni. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Bamaze kumbwira ko ari we gitifu. Bamaze kumbwira ko ari we gitifu. Ziba niko gitifu nkukubita ifuni ndakura mundakure. Uceceke turacyasobanura ikibazo cyawe turakigeraho humura. Rero bwana nyakubahwa gitifu. Bwana nyakubahwa gitifu ariko murubahande hano murubahande murubahande hano murubahande. Ariko muyobozi nawe urasuzuguritse rero umuyobozi bamwambura ibipapuro. Nyiragahitira. Bajya bavuga ngo nta nama. Murakicarira igiti ntabwo nicaya. Mbambwa akazi we utankubita ifu. Ngo imbwa akazi ni so. Nagukubitira imbere ya gitifu ngiye. Gitifu se ni iki? Niko. Ushaka kumenyera wa beshu. Batiste ikibazo cyawe ikirakemuka ugiye guteza. Mwayijyanye kuyifu. Nicare hasi, nicare hasi, jyewe nicare hasi. We uminduye umusazi wa gitifu. Reka tudiri, reka tudiri. Bamuboha baboshye uno musazi, ubundi tukikomereza inama. Ndabinginze mutuze twumve Dore indaya niyo, ahubwo muhita mujya kumufunga. Wanywa n'itabi, wanywa. Ikibazo ufite nyigukemurire witahire twikomereze. Urwunze rwamurenze inzegere niwe uri kugenda utoragura amashashi mu nzira, uri kumva? Ikibazo kiri hano kiri muri Rusatira, abagabo bose nawe utavuyemo barazengereye. Umupfumu uriya ujya ku muntu akamutatsa akamubaroza rwose. Umuntu ugiye mu cyumba cye, dore ngaranika bya bihoki. Uba wajyanywe n'iki se ubundi? Uba wajyanywe n'iki? Oya, reka twumvikane. Mwambeshyeraga dore. Ikibazo ufite sibyo? Abaturage rero. Ikibazo ufite ni abagutatsa. Byamba ashaka umuntu mbaroza akandisha insenda, akanjombagura ibyuma. Ariko ubu uri kumushaka. Eh? Uri kumubuza. Ndamushaka se? Sinamubuza umugabo twari gusezerana bucya aza kunshaka. None se uri kumumbaza? Niyo apyanyewe n'ikamyo, nabwirwa n'iki se ko atari mukanyoko wamugonze? Uri kumumbaza se? Ntabwo mukubaza kuko ntumuzura ngo None umurye. urashaka iki ngo tugikemure? Shaka umugabo. Aha. Gitifu, nasaba ijambo. Mwareka Nyakubahwa. nkajya Uyu muntu ashaka umugabo. Gitifu, nyakubahwa, nasaba ijambo. Nta mugabo muri bano bose ubona bicaye hano. Urashaka nde? Nta mugabo n'umwe ubarimo. None se ndinze nza ahangaha, gitifu, wanyumvisha ko wagira ngo wariye ruswa? Narinje nza ahangaha kubera ko ndiyanze. None se ndasetse. si ushaka umugabo? Gitifu, uretse mubwire. Si ushaka umugabo? Ariko nanone rero Umugabo wazanye ari he ngo basi tumenye ngo wamuzanye, noneho tubasezeranye? Shaka ko asezeranya none. Zana umugabo. Ejo uzasezeranya, urawusezeranya, sezeranya n'umugabo. Nanjye rino joro ndashaka kurara k'umugabo. Hanyuma se hanyuma Ah, reka duhe hanyuma umuntu uramufite ijambo. umugabo ngo ejo nzabasezeranye? Uramufite? Eh? Uramufite uwo mugabo ngo nzabasezeranye ejo? Gafatwa mpiri, ndamufite se nyine niyapfuye. Iyi mbeba yamushushwe, iyi mbeba. Njyewe ndababaye. Urumva ugeze umukemura ikibazo? Njye ndababaye. Ugeze Naramubwiye ngazi wanjye hari saa 6 z'ijoro, umugore yari yahukanye, ntabwo nari kurara njyenyine, urabyumva? Ndi umuntu w'umugabo, ndi muzima, urumva? Uyu mukobwa yanga kuza, none arimo arataka ngo yabuze umugabo, n'ubu ndahari. Mwari mwavuganye? Urumva, sorry. Mwari mwavuganye? Waje kwa pura nk'umuyobozi, sibyo? Nawe Hagarara hariya. Uriya. Urumva? Tuvana imbere ya matafari. Hagarara hariya. Amatafari yabo. Ahubwo ndabona ari we. Reka mubwire, nkawe ejo bundi na Tubanye neza. Mbese muragiriya? Nimushogoshere. Mbese muragiye? Nyamara tubanye neza, mugaruke. Oya, bagende, mugende. Nyamara tubanye neza. Mugende. Kuko ntabwo umugore wawe yagiye we. Hajemo kumva nabi. Kurikira bari abantu. Akurikire. Ni ukuri. Uretse kugenda, umusore, uretse kugenda. Hajemo kumva nabi. Kurikira Nyamara bari abantu. kandi nyamara hajemo kumva nabi. Kurikira bari abantu. Igize iyo ntebe hano. Fata iyo ntebe ya sheze uba uza wicare hano, kandi mu Umuntu kanya. w'umuyobozi, umuntu w'umuyobozi mutwara sibo. Mbwira iki ngo? Nyura iwawe birangire, giti, birangire, kuko akamyomyose maze kugahaza. Mbese ni njyewe ushaka cyangwa waje ushaka abandi? Abandi se bahe? Ndinze nja kugushaka nyine kuko bahari, akirusatira urahabari. Urumva ushaka njyewe, njye umuyobozi? Wa haguruka nkwereke impamvu ngushaka. Haguruka nyine. Namwe mujye mushyira mu gaciro, murebe ngo abakobwa bakwihangana cyangwa abagore. Ubu se wareba ibi bintu binagana nk'amabya y'ingurube cyangwa amabya ya nyakabwana? Urumva nagutinya? Sinaguhereza kabisa. Uyu mugore nimba ari n'umugore. Byose ugomba kubifata ukabirundarundira mu mubiri wanjye rwose bigashiriramo. Uyu mugore nimba ari n'umugore, mumufate mumujyane. Ufite n'igituza kinini gishyitse, ureke ko ari akagabo ka nyakabwana kishwe n'imodoka. Tukamushyikiriza ubuyobozi bwo hejuru. Tutaratinda, ahubwo tumujyane. Mujyane. Giti. Haguruka wowe. Bakujyane, bakujyane, bakujyane. Giti. Kiremire gitafari. Giti, banjyanye utanyihenanzeho, giti. Ibintu uvuga urabizi. Giti, birangiye banjyanye gutya, giti. Genda, genda. Gitifu, hajemo kumva nabi. Bagenda. Gitifu, bwana nyakubahwa, hajemo kumva nabi. Akurikire. Ni ukuri. Uretse kugenda, umusore, uretse kugenda. Hajemo kumva nabi, nyamara kandi nyamara hajemo kumva nabi. Kurikira bari abantu. Igize iyo ntebe hano. Fata iyo ntebe ya sheze.